Miriwe neza muraho, Yesu nashimwe. Twari dukumbuye kongera kubonana namwe ngo tuvuge ibyerekeye ku ijambo ry'Imana. Tubwire Imana ko yaturinze kandi ikomeje kuturinda, iturindiye mu buntu bwayo. Imana nishimwe cyane. Turi imbere yanyu kuri za kamera kugira ngo tubagezeho ijambo ry'Imana, kubera ko twamaze kumenya neza ko ijambo ry'Imana ari umutima utera imbaraga. Haleluya. Ijambo ry'Imana ritera imbaraga. Ijambo ry'Imana risoma ukaryumva ukamenya ukarikurikira neza. Ijambo ryayo ntaho utakugeza. Ijambo ryayo rirarwana, kandi tuzi neza ko Yesu ari we nkota icyayi turwanisha tukabasha gutsinda. Niyo mpamvu tuba tugomba gusoma ijambo ry'Imana tukaryumva kandi tukaryizera. Ryagiye rikomeza imitima yacu igihe twari twihebye. Imana yaturinze igihe twari twihebye, twakomejwe n'ijambo ryayo. Rero buri muntu wese mu ruhande rwe akomezwe n'ijambo ry'Imana, kubera yuko nta jambo ry'Imana nta kintu na kimwe babasha kugeraho. Mu butunzi bwacu ni ijambo ry'Imana, mu mibereho yacu ni imbaraga z'Imana, mu gukora kwacu ingenzi zacu za buri munsi. Hatabaye Imana nta na kimwe twashyikaho, ariko kubera ko Imana ihari niyo mpamvu dukora ikatugiraho ingaruka nziza. Haleluya. Turashima Imana rero ko turi amahoro. Turashima yuko twese turi abakirisitu, kandi kubw'imbaraga zayo tugakomeza kwiyizera, igakomeza kutugira neza. Nayo yatanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Nta kintu wakora ngo ugereho udafite Yesu. Nta kintu wakora ngo uzageremo amahoro udafitemo uyu mwana wayo. Uyu mwana w'Imana yarakomeye, tumwizere kandi tumukunde, nawe azaduhemba kandi azaduhemba ibitwenge twakoze. Ndashima Imana yuko turi amahoro muri uyu mugoroba mwiza, nk'uko nabasezeranyije. Nasezeranye ko turibuze kumva ijambo ry'Imana, kandi iri jambo ni ryiza, riraruhura imitima yacu. Haleluya. Kuko rero Imana yadutabaye, yadukuye mu bizira bya karande z'iwacu byose, yaratuzahuye atugirira neza, aratwimika, aratwereka, aturebesha amaso y'imbabazi, natwe reka tumunambeho. Ni byiza ko dukora kandi tugakorera Uwiteka. Ibyo dukoze byose tugakora twizeye ko Imana yacu iri mu ruhande rwacu. Turashimira Imana ko twavukiye ku ngoma y'amahoro. Iyo ngoma twavukiyeho ntabwo ari ingoma itigira amatora, ni ingoma idaterwa kudeta. Haleluya. Ni ingoma yizeye kandi ni ingoma izahoraho iteka ryose. Nafashijwe muri uyu mugoroba, ariko iyi ngoma twizeye, iyi ngoma ntabwo ijya igira kudeta ngo abantu bayitere kudeta, ahubwo iyi ngoma ihoraho iteka ryose. Nafashe dushima Imana ku bw'iyi ngoma. Yesu ni Imana, kuko mu gihe cyanjye cya kera cyashize ntabwo nari gushobora kuba navuga ijambo ry'Imana, ariko kubera ko Uwiteka ari umukozi w'umuhanga, ari Imana ishobora byose, ariko aruhura, yarabikoze kubera ko nanjye yankoreje ikara ryaka ku munwa. Ngo ngomba kuyivugira nshize amanga. Hari byinshi yagiye ikora ku buzima bwanjye, hari byinshi yagiye ikora ku buzima bwawe, hari byinshi yakoze bitandukanye n'iby'abandi bantu, ariko imbaraga zayo nizo zabikoze. We mwana w'umuntu ntacyo washobora, we mwana w'umuntu nta kintu wakwigezaho. Hatabaye Imana twese twakwibura. Haleluya. Ariko kubera ko Imana ihari niyo mpamvu tutakwibura. Iyo tubabaye turayitabaza ikatwumva ikadutabara. Iyo tubabaye turayihamagara ikamanuka ikabana natwe. Turyamye turayihamagara ikabana natwe mu nzozi. Haleluya. Tugenda bukeye turaryama tukabyuka tukagenda tugafata inzira tukajya mu ngendo zacu, tukajya muri bizinesi zacu, ariko hatabaye Imana rimwe ntabwo byakorwa. Rero ubwoko bw'Imana turi imbere yanyu ngo tubabwire ijambo ry'Uwiteka, mubyumve kandi muryubahe, kubera ko yatoranyije abahanuzi bayo ibashyiraho kugira ngo bavuge ijambo ryayo. Haleluya. Abahanuzi ba kera barivugaga neza cyane, tukaryumva kandi tukaryubaha. Natwe rero ubu ngubu reka tugire ikirenge mu cyawo, niturangiza tuvuge ijambo ry'Imana, tugire ikirenge mu cya Yesu Kristo. Haleluya. Turashima Imana yuko tutari ibyaremwe bya Satani, ahubwo turi ibyaremwe by'Uwiteka. Niba nawe wumva uri icyaremwe gishyashya rero waremwe n'Imana, ukaba wumva uyikunda uyikorera, hiza amatwi yawe muri akanya gatoya, muri iminota mikeya, twifatanye tuvuge ijambo ry'Imana, kubera yuko buriya umugozi w'utatu nta cyashobora kuwuca, uba ukomeye cyane. Natwe rero dufite Imana, Umwana n'Umwuka Wera, reka tuyikomezeho itubere ubuhungiro.
mu izina ryawe data turagushimiye kubera ko ugiye kudufasha tukumvira ijambo. Uri Imana yera kandi uri Imana ikiranuka, iyo uvuze biraba wategeka bigakomera. Tugusenze twizeye kubera ko uri Imana ishobora byose. Reka utuzahure nyagora ku ngoma, uturebeshe amaso y'imbabazi, udukoze ikara ryaka ku munwa. Ababyeyi ubahereze kurera neza, abadafite abana nabo abatabyara ubahereze urubyaro mu izina rya Yesu Kristo, nk'uko waruhaye Hana ukamuhereza umwana w'umuhungu. Kandi bafite amashimwe yo guhabwa ku ngoma ko bazagubwa neza, bafite amashimwe ko bazarabagirana imbere yawe, bafite amashimwe ko bazakubona bemye, bafite amashimwe ko uzagaruka ukabasanga bakiri mu buntu bwawe. Uwiteka nyagora ku ngoma turasenze kandi dusenze twizeye ngo buri muntu wese mu mpande enye z'isi muhereza kumvira ijambo rye kandi aryumva ashize amanga. Ni muri ubwo buryo dusenga nyagora ku ngoma. Reka nyagora ku ngoma rero uri hano wese ugiye kuritega amatwi iri jambo rimubere umubavu uhumura neza, rimutere kuva mu byo yari arimo atera intambwe imwe agane ku yindi, nk'uko twateye intambwe imwe ugatera 99 uje kudushaka, kandi tukatubona ukatugirira neza nyagora ku ngoma. Ni muri ubwo buryo natwe tugusabye twizeye kuri Imana ibitanga byose, wowe manuka ubane natwe wigaragaze nk'Imana, kuko uri Imana ikomeye cyane. Turagushimiye ko uri umwami w'abami, turagushimiye ko uri umwami ukomeye cyane. Yesu Kristo w'i Nazareti, ngaho bana natwe nyagora ku ngoma, dushyire ikara ryawe ku munwa tubashe kuvugira dushize amanga, mu izina ryawe nyagora ku ngoma. Amen. Haleluya. Reka dutangire dusoma ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana turi gusoma turitanga mu gitabo cya Samweli wa mbere, igice cya mbere ku murongo wa 11 turaza gusoma no 20. Iri jambo ni ryiza kandi ijambo rirakomeye cyane. Iri jambo nubasha kuryumva ukarisesengura ukaritekerezaho neza, iri jambo nawe rirakomeza, rirakurinda kuba wakwiheba, riragukura mu bwigunge, kubera yuko iri jambo rirakomeye cyane. Haleluya. Dushimiye Imana yuko ikidufitiye umwuka wo kuvuga ijambo ry'Imana. Hari benshi byananiye, hari benshi batabishoboye, ariko wowe ndagushimiye kubera yuko ugifata umwanya ukabumbura Bibiliya ugasoma ijambo ry'Imana ukaryumva kandi ukarikurikiza ukanaryubaha. Ubu rero akanya ngaka reka dusome muri icyo gitabo twumve uko umwami Yesu ashaka ko twamera kuri we mu izina rya Yesu Kristo. Samweli wa mbere igice cya mbere umurongo wa 11 kugeza kuri 20 aratubwiye ngo, ahibwa umuhigo aravuga ati, Nyagasani Nyiringabo, nureba umubabaro w'umuja wawe ukanyuka, ntunyibagirwe ukampa umwana w'umuhungu, nzamutura Uwiteka abe uwe iminsi yose yo kubaho kwe, kandi icyuma cyogosha ntikizigera kimugera ku mutwe. Kugeza kuri 20 haratubwiye ngo, igihe gisohoye Hana asama inda, bukeye abyara umwana w'umuhungu amwita Samweli, ati kuko namubyaye Uwiteka. Dusubiremo. Igihe gisohoye Hana asama inda, bukeye abyara umwana w'umuhungu amwita Samweli, ati kuko namusabye Uwiteka. Amen. Haleluya. Nuko Hana ahibwa umuhigo aravuga ati, Uwiteka numpereza umwana nzagushima, nzakora buri kimwe cyose mushime, kubera ko mpaye umwana w'umuhungu. Hana yari afite umubabaro mwinshi cyane atarabyaye. Mukeba we niwe wari ubyaye, ariko Hana we ntabwo yari abyaye. Biragoye kuba mukeba wawe yarabyaye wowe ntubyare, iteka ryose uba ufite ipfunwe. Ariko kubera gusenga ugatitiriza ukavuga uti, Mana ndagusenze kandi mfite icyo ngusaba, Mana nukimereza ugahiga umuhigo. Hari abantu bajya bahiga imihigo, Imana yamara gusoza ibyo basabye iyo mihigo ntibahigure, ariko hari ubwo batahigura kubera imbaraga nkeya bagize, hari ubwo batahigura kubera ko babigizemo imbaraga nkeya, hari n'ubwo bajya kwihigura ariko bikanga kubera ibibazo by'ubuzima.
Uwiteka atinda kurakara rero, aracyari ku ntebe y'imbabazi. Imihigo wahize gerageza uyihigure kubera ko yagukoreye ibyo wayisabye. Haleluya. Iri jambo ry'Imana dusanze muri Samweli wa mbere igice cumi na kimwe umurongo igice cya mbere umurongo wa 11 no kuri 20 haravuze ngo nuko Hana ahiga umuhigo. Haleluya. Nukora ukabona bigenze neza cyangwa ko ukabona biranze, uzahiga umuhigo uvuga uti Imana iki n'iki nigikoreka nkabona kirakoretse biremeye, uzahiga umuhigo kubera ko byashobotse byakozwe. Haleluya. Uwiteka nawe azareba agahinda kawe, azareba umubabaro wasenganye, areba amaganya wagize, narangiza avuga ati umwana wanjye arankeneye. Namara kubona ko umukeneye azahita agusubiza ibibazo byawe byose wabajije, aguhereza igisubizo, kandi nawe ntuzatinde, uzahigura umuhigo wahize. Hana aravuga ati numpa umwana nzamugutura, igihe cyose azaba ari mu nzu yawe, kandi icyuma cyogosha ntabwo kizashyira ku mutwe we. Haleluya. Mujye muhiga imihigo kandi muhige mukomeje. Haleluya. Waba ubyaye waba utabyaye, ukavuga uti Imana numpereza umwana nanjye nzakwitura. Haleluya. Ntabwo Imana ishaka ngo tuyiture iby'umurengera, ntabwo Imana ishaka ko tuyitura amamodoka mashyashya, ntabwo ishaka ko tuyitura amafaranga. Imana ikeneye umutima wawe niyo ushaka. Nusenga usenga, ukarusenga uri mu mwanya umwe, ugasenga ufite kwizera, ugasenga ufite intego, ugasenga ufite icyo werekejeho amaboko, Uwiteka nazagusubiza, azakurebesha amaso y'imbabazi, azagukura mu manaki. Uwiteka azakugirira neza, azagutabara, azakugira neza, gutabara mu buryo utatekerezaga. Haleluya. Azakubabarira ibicumuro byawe byose, namara kukubabarira azagusuka umwuka wayo wera. Nimara gusuka umwuka wayo wera, azavuga ati umwana wanjye hari ikintu yansabye, uyu mwana wanjye ntabwo abyara, uyu mwana wanjye ni ingumba, ariko kubera ko asenga akansenga akanyumvira, kubera ko ankorera, kubera ko yitanze, kubera ko yaguriye abantu imyenda, kubera ko yagaburiye abantu bashonje, kubera yuko buranda ndagira ngo mbibutse, hari abantu bavuga ngo umuntu arashonje ariko ngo reka bamusengere ngo umuzimu yitwa n'inzara. Oya, umuzimu w'inzara witwa no gusenga, umuzimu w'inzara ntabwo witwa no gusenga. Niba umuntu ubona ababaye ashonje, afite inzara n'inyota, kandi ubona ko akeneye ibyo kurya, uzagende umugaburire, ubuzanye agafuka k'umuceri ukamuhereza akarya. Ntabwo yavuga ati Imana urakoze ndagaburiye urangaburiye, ntabwo yagushimira se. Mbese umuzimu w'inzara ntiwaba upfuye, idini ry'inzara riba ripfuye. Haleluya. Rero Uwiteka azakureba avuga ati umwana wanjye ko byemera kose aritanga, nanjye ngomba kumanuka nkabana nawe. Haleluya. Yamubyibuka neza Sadraka, Meshaki na Abedenego bari bari mu itanura ry'umuriro, ariko ngo umwami yari yashyizemo abantu batatu, maze ngo bagiye kwenyegeza yarebye neza ngabonamo uwa kane. Ngarangiza avuga ikintu gikomeye, aravuga ati ariko uwa kane we. Haleluya. Ndafashijwe nyabo, ndafashijwe n'ukuri kw'Imana. Ariko Uwiteka we uri Imana ishoboye byose kandi urahambaye, urera urakiranuka. Ngarangije umwami arebye ngabona harimo umuntu wa kane. Baravuga ati twashizemo batatu. Arabaza aravuga ati mbese ntitwashizemo abantu batatu? Barangije baramubwira bati twashizemo abantu batatu. Arangije aravuga ati nubwo twashizemo abantu batatu, ariko ngiye ndabonamo wa kane, ariko wa kane ariko wa kane arasa n'umwana w'intama. Haleluya. Sadraka na Meshaki na Abedenego banze kwiyambisha ibyo kurya by'ubwami, baguma ku isezerano, ari byo Hana nawe yagumyeho. Aravuga ati ndasenga, nzaguma nsenge, Uwiteka azanyibuka. Abamurebye akagisengera mu mutima, abamurebye bakavuga bati uriya noneho utureba ameze kuriya, uwo ni umugabo. Akamubwira ati iri sinzwe ryawe ryo gusinda. Hana aramubwira ati ntabwo nasinze. Haleluya. Aramubwira ati ntabwo nasinze, ahubwo hari impamvu itumye asenga gutya. Yarasenganye umubabaro, yarasenganye agahinda gakomeye, yarasenganye intege nkeya, ariko afite icyo afokasinzeho. Haleluya. Yari afite icyo arimo kurebaho. Arangije arasenga ati numpereza umwana w'umuhungu nzamugutura. Uwiteka we nzamugutura, icyuma cyogosha ntabwo kizagera ku mutwe we. Yarasenze aguma ku isezerano. Rero n'Abasadraka, Meshaki na Abedenego nabo bagumye ku isezerano, banga kwiyandisha ibyo kurya by'ibwami. Baravuga bati twebwe ntabwo tuzarya ibyo kurya by'ubwami, tuzaguma ku isezerano ry'Uwiteka.
bageze kuri point ku munota wa nyuma zo kwashyira mu muriro ariko umwami agiye kurabona abantu harimo n'uwa kane ariko ngo wa kane zasaga n'umwana w'Imana uwo wasana mwasaga n'umwana w'Imana haleluya rero ubwoko bw'Imana namwe mwizere kandi mwizere mushishikaye haleluya umutwe nahari ijambo uravuga ngo gusenga bigira umumaro haleluya nusenga ufite intego ugasenga wizeye bizakugira umumaro ariko nusenga nta kintu wizeye ugasenga harimo kubeshya ugasenga harimo amanyanga uzaba urimo wikurura umuvumo haleluya hahirwa Uwiteka azagirira neza hahirwa Uwiteka azavuga mu izina hahirwa Uwiteka azatabara abo bose nibo bahiriwe kuko bazagirwa neza n'Imana haleluya hanasengana umubabaro ariko arasubizwa haleluya hanasengana umubabaro ariko arasubizwa aravuga ati nubwo nsenga mbabaye nubwo umukeba wanjye anshyira ku mubyimba nubwo umugabo wanjye atabyumva nubwo avuga ngo nasinze ihirwe nasinze isindwe nuzisindwe nasinze kubera ko ndimo gusenga ariko nyagora ku ngoma genda bizi neza kuzangirira neza kandi ukantabara haleluya gusenga byica imigambi y'incakura haleluya imigambi yawe yose incakura zikayireba zikavuga ati natwe iriya migambi tuzayita ariko wasenga imigambi y'incakura igapfa igacibwamo ikaburizwamo haleluya wowe urimo kumvira ijambo akanya kano nangaho ndagusengeye ngo abanzi baguteye banyuze mu nzira imwe haleluya ariko Yesu we uri Imana utugira neza aba bose baguteye wowe urimo kumvira ijambo ry'Imana ndasenze ngo imigambi y'incakura yose ite iburizwemo kuri Uwiteka haleluya imigambi y'incakura zose zazi kugendaho zose ite imigambi y'incakura muri business yawe n'izite baguteye baciye mu nzira imwe baguhunge banyuze mu nzira zirindwi haleluya abaguteye uri mu rugendo wigendera abo bose baceho bakubona bajya kubona babone uhinda umuriro babona ari umuriro Mose rero ngo wabonye Imana ariko ngabona igihugu cyaka ariko ntigite Uwiteka aramubwira ati twe turi inkweto zawe kuko aho ngo hano atarahera haleluya Uwiteka nashinzwe nahimbazwe guma mu mwanya umwe uhamagara Imana haleluya senga ushishikaye uhamagara Imana ibwira uti Imana ntabara ndagukeneye ndagukeneye mu buzima bwanjye ndagukeneye muri business zanjye ndagukeneye mu banyeshuri banjye abana banjye bige babone minerivare kuko uri Uwiteka usenga ufite intego ariko Yesu uri Imana ikaruhura ndagushimiye hari igihe nabaga numva ntazi ukuntu biteye ntareba hirya nkabona nta nzira ntareba hirya nkabona sinzi ukuntu bimeze ariko nyagora ku ngoma waraje uranyigaragariza kandi nyigaragariza nk'Imana ndagushimiye ko abanzi bari banteye banyuze mu nzira imwe banteye ariko bakamunga banyuze mu nzira zirindwi ndagushimiye kumfasha nasingira ibiri imbere ntibagirwe ibiri inyuma nawe urimo kumvira ijambo rero tera intambwe ugana imbere ntibagirwe ibiri inyuma kubera kuri Imana ishobora byose reka nitomokore kuri gufasha kubashyira umuriro washyize nk'ukuri Yesu ni umwami kandi reka tumwinginge dushize amanga reka tumusabe kandi nawe azaduhereza haleluya babishaka batabishaka haleluya ntawe usenga akina haleluya n'ubu urimo gusenga rero buriya ntuzagira ngo urimo gukina n'uvuga uti data wa twese uri mu ijuru haleluya abigishwa ba Yesu baramubajije bati twigisha gusenga arangiza arababwira ati nimusenga mujye muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru arakomeza arigisha gusenga haleluya natwe rero tumaze kumenya neza ko ntawe usenga akina nta muntu usenga akina iyo usenga uba ukomeje kandi iyo usenga Imana irabyumva nta sengesho riba ritoya ariko Imana ibabarira kuryama mudasenze haleluya Imana ibabarira kuryama mudasenze Imana ibabarira ibyaha by'inyongobezabugingo Imana nibatera iteka nibarebesha amaso y'imbabazi iracicaye ku ntebe y'imbabazi turabizi kandi turabimenye ko
uyu mugoroba ikicaye ku ntebe y'imbabazi. Haleluya. Wari waragiye kure y'Imana, wari waratekereje cyane, wari waravuze ngo se bizamera bite, wari waravuze ngo se nzabona umugabo bigenze bite, wari waravuze ngo se nzabona umugore bigenze bite, ngo se bizaca hehe. Haleluya. Ugasaka aho bizaca ukahabura, ariko humura, Imana iraje. Humura, Imana iraje. Imana iraje kugirira neza. Imana iraje guhereza umugabo. Imana iraje guhereza urubyaro. Imana iraje guhereza umugore. Haleluya. Uwiteka nashimwe. Imana yacu nishimwe. Imana yacu ni Imana yacu bwite, nta wundi muntu tuyisangiye. Wowe ni Imana yawe bwite, nanjye ni Imana yanjye bwite. Rero gusenga bashaka batabishaka uzagubwa neza, kuko uri mu mababa y'Uwiteka Imana, kubera ko ubumbatiwe n'Uwiteka Imana. Imana muri uyu mugoroba wowe uri bwumve iyo odiyo, ukumva ukuntu ijambo ry'Imana rivuze muri Samweli wa mbere igice cya mbere ku murongo wa 11-20, ukaryizera ukarikurikiza, nawe uzakugirira neza n'ahantu. Haleluya. Izaguha umwana w'umuhungu kandi uzagubwa neza. Haleluya. Yesu agusubize nk'uko yasubije hano. Haleluya. Uyu mugoroba Yesu nagusubize, uyu munsi Yesu nakugire neza, uyu munsi Yesu natubure bizinesi zawe zaguke, kubera kuri Imana igira neza. Haleluya. Turagushimiye kubera kuri Imana ishobora byose. Hari igihe umuntu yireba akabona nta hejo hazaza afite, akireba akabona ejo hazaza we myinshi ya ntaho, akajya kure y'Imana akitotombera Imana, akavuga ati ubu koko bizagenda bite, bizamera bite. Hari abantu babivuga ukumva aragowe, ukumva atenebutse, ukumva agiye kuva mu byizerwa, ariko muri mugoroba ndagukomeje ubwiye ko Imana ikiriho. Ntibukije ko Uwiteka akigutekerezaho, aracyagutekerezaho kandi agufitiye umugambi. Hari sede ya kabiri ku buzima bwawe. Nubwo ubona sede ya mbere irimo kugenda irangira, ukabona nta cyerekezo, ukabona nta hazaza hawe h'ejo, ariko hari sede ya kabiri. Iyo sede ya kabiri rero Uwiteka arayifite, afite ubuzima bwawe mu biganza byawe. Kura ikizira mu bitazira, kura ibitazira mu bizira, kura amasaka mu rukungu, wongere wegere Imana muri uyu mugoroba. Wibwire uti ndaje, naratenebutse, nakoze ibyangwa n'amaso yawe, ariko ndaje papa. Umwana w'ikirara yaragarutse, arababarirwa nawe rero wababarirwa, kubera kuri Imana ishobora byose. Imana yawe yakubabarira, kubera ko uri umwizerwa, kubera ko wizeye Imana, kubera ko wizeye kugirwa neza n'Uwiteka, nawe wababarirwa ukongera ugasura ku murongo. Haleluya. Maze ngo Dawidi ari mu ishyamba, ngo Imana ibwira Yesayi tuzuze ihembe rya mavuta ntitumire. Arangije igenda ko asomye nyuma y'abahanuzi, arangije ngo agezeyo ngo bakajya bamuzanira abahungu barebare beza b'ibigango, bose Imana ntiyabashima. Ibigango ufite Imana ishobora kuba itakwemera, imbaraga zawe nyinshi ufite zishobora kuba zagupfira ubusa, ariko Imana itakwemera. Ushobora kuba waziteruza imizigo bikemera, ariko Imana itakwemera. Haleluya. Ngo maze bose barangiyeyo, ngo umuhanuzi arabaza ati mbese abahungu bawe bose ni aba ngaba? Maze ngo se abahungu aramusubiza ati ntabwo ari aba ngaba, ati hari undi w'uguhererezi, ariko ari mu ishyamba aragiye intama. Haleluya. ngo Isaya aramubwira ati ntabwo twajya ku meza, Samweli aramubwira ati ntabwo twajya ku meza uwo ngo ataraza. Haleluya. Arangije ngo Dawidi aragiye intama, arahaza. Imana yambwiye ati suka amavuta kuri uwo nguwo, uwo niwe mbonye usaba umwami, uwo niwe mbonye unkorera, uwo niwe mbonye unyemera, uwo niwe mbonye umutima wanjye uguweho. Ngaho musukaho amavuta. Arangije aramwimika, ngo guhera uwo munsi umwuka w'Uwiteka ukageza kuri Dawidi cyane. Haleluya. nawe rero guhera uyu mugoroba umwuka w'Uwiteka no gusanga uryamye, umwuka w'Uwiteka no gusanga wicaye, umwuka w'Uwiteka no gusanga urimo gucuruza, umwuka w'Uwiteka no gusange urimo kujya mu ngendo zawe zimwe na zimwe zitandukanye, umwuka w'Uwiteka nagusanga mu modoka. Haleluya. umwuka w'Uwiteka nagusange agukoreho umuriganyo wo kubeshya abantu ibiciro mu iduka, kubera yuko Imana niyo yari guhaye. Haleluya. turashima Imana ko tukiri ku ngoma y'Uwiteka. Imana ikwireke niba wizeye. Haleluya. niba wizeye ko Imana ibaho, niba wizeye ko Imana iruhura, niba wizeye ko Imana itanga ubutunzi,
niba wizeye ko Imana itanga urubyaro, niba wizeye ko Imana ishobora byose, nikwiyereke muri uyu mugoroba, nikwiyereke bundi bushyashya, nikwiyereke nk'Imana aho abantu bakwiyereke n'abantu babi. Imana nizihomore, nikwiyereke nk'Imana ikugirire neza, igutabare muri uyu mugoroba, ntungire kugira neza ubu mwizerwa k'Uwiteka. Imana nikwiyereke niba wizeye. Haleluya. Humura ndakumenyesha yuko ibiziriko bikuboshye bicitse mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Ibiziriko bicike, imigozi yari ikuboshye yose nicike mu izina rya Yesu. Kubera ko Imana ikugiriye neza, imigozi nicike, imigozi nikuveho, imigozi mbona, imigozi nikuveho mu izina rya Yesu Kristo. We wari uboshywe, we wari uhambiriwe n'ibizira, uyu munsi wa none bikuveho. Wowe urimo kumvira ijambo ry'Imana, uyu munsi imigozi nikuveho, uyu munsi Imana ikubohore, wongere ugende. Uyu munsi Imana nigukiza ubugumba, Imana ikongera umwana w'umuhungu, wowe utari umufite Imana imuhereze, kubera ko wizeye Imana. uyu munsi iyi nkuru yari kuboshye gucika mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Yesu Kristo uragushoboye, ndakwemeye kubera ko Imana igira neza. Imana itabara, urashoboye ku ngoma. N'umugwaneza Yesu, n'umwizerwa, n'umugwaneza atwara ibyaha byacu natwe tugeze mu ijuru. Uwiteka we, ni ukuri uri umugwaneza, turakumvisha muri uyu mugoroba. Ijambo ryawe ni ryiza, ijambo ryawe rirahiga rikavumbura, ijambo ryawe ni inkota ityaye rirakubita rigahinguranya mu izina rya Yesu Kristo. Urugamba turimo rw'ubuzima, hari ukuriye urwo rugamba mu izina ryawe. Ugomba kumenya yuko abanzi bawe bapanga, Imana nayo itanga. Haleluya. Kubera ko Imana yagutabaye, ikuriye urwo rugamba, humura uzanesha. Ikurwanya byose, humura uzanesha. Iguhiga byose, humura uzabitsinda. Ikureba nabi, humura Imana izabitsinda. Kandi nimara kubitsinda, uzatanga ituro ry'ishimwe, uzahigura imihigo wahize, kubera ko Imana ikwitayeho, ikugire neza mu izina rya Yesu Kristo. Mu isezerano wizere cyane. Haleluya. Mu isezerano wizere cyane, wizere Imana kandi umukozi w'umuhanga, wizere ko ari itanga urubyaro. Iri jambo naje kubwira abantu ko Imana ari itanga urubyaro, naje kubwira ingumba ko zigiye kubyara mu izina rya Yesu Kristo. Ubuhanuzi ubwumve nyagora ku ngoma, twakwizeye ko uzahereza abantu urubyaro batari bafite abana, kuko warwaye n'abana mu izina ryawe. Tumbira Yesu urakira mu izina rya Yesu Kristo. Tumbira Yesu urakira nawe, kubera kuri Imana ukiza abarwayi mu izina rye. Turagushimiye. Aho rero abana na buri wese wumvise iri jambo, muheze kugirwa neza nawe. Iyi ni episode ya mbere, tuzagenda tubahereza n'izindi episode, ariko mujye mutwerekana nuko mwumvise mwarikunze, mutwereke kurikunda, dukomeze kubabwira ijambo ry'Imana. Nicyo twahamagariwe. Hari abicaye mu kabari barimo kunywa inzoga, hari abagiye gusambana, hari abagiye hirya no hino mu bitekeranye, ariko data twese tubabarira ko twagucumuyeho, kubera kuri Imana. Umwanya wa none buri muntu wese afashe gahunda yo kukugarukira, wari waratambikiriye, n'umukebure mu izina ryawe, kubera ko uri umukozi w'umuhanga. Mu izina rya Yesu Kristo, ngo abana n'abantu bagiye kumvira ijambo baryumve banezerewe, baryumve bishimye, kubera ko Imana ibatera imbaraga. Bahereze kunguka mu butunzi bwabo, bahereze kugutekereza iteka ryose, bahereze kuvuga bashize amanga, bahereze kugenda bakugendanye, bahereze kugenda bagufite mu mitima yabo. Niwagura imitima yabo nyagora ku ngoma, imitima yabaye akahebwe mwigirire neza, imitima yihebye mwitabare, imitima yari ibabaye ye nuyigirire neza, nuyiruhure mu izina ryawe, nukize indwara mu izina rya Yesu Kristo, iz'umubiri n'iz'umutima, indwara zidakira zose zikize nyagora ku makuru y'akarere. Utanga urushinge rutababaza, kandi ukawutanga ikinini kidasharira. Aho biyereke nk'Imana mu izina rya nyagora ku ngoma, rero kandi urakiranuka, uri ku ngoma uzahoraho iteka. Ingoma yawe ntabwo iterwa kudeta, ingoma yawe ntabwo igira amatora, ingoma yawe ni iy'umwimerere. Reka twizeye ingoma yawe, kandi tuzayigumaho iteka ryose. Tugusabye twizeye kubera kuri Imana ishobora byose. Data wa twese mwiza, twijeje ko tugiye kugukurikira nyagora ku ngoma, rero kandi urakiranuka, uri Data wa twese mwiza, mu izina ryawe rya nyagora ku ngoma. Amen.
Mwiriwe neza muraho, Yesu nashimwe. Twari dukumbuye kongera kubonana namwe ngo tuvuge ibyerekeye ku ijambo ry'Imana. Tubwire Imana ko yaturinze kandi ikomeje kuturinda, iturindiye mu buntu bwayo. Imana nishimwe cyane. Turi imbere yanyu kuri za kamera kugira ngo tubagezeho ijambo ry'Imana, kubera ko twamaze kumenya neza ko ijambo ry'Imana ari umutima utera imbaraga. Haleluya. Ijambo ry'Imana ritera imbaraga. Ijambo ry'Imana risoma ukaryumva ukarimenya ukarikurikira neza. Ijambo ryayo ntaho ritakugeza. Ijambo ryayo rirarwana, kandi tuzi neza ko Yesu ari we nkota icyayi turwanisha tukabasha gutsinda. Niyo mpamvu tuba tugomba gusoma ijambo ry'Imana tukaryumva kandi tukaryizera. Ryagiye rikomeza imitima yacu igihe twari twihebye. Imana yaturinze igihe twari twihebye, twakomejwe n'ijambo ryayo. Rero buri muntu wese mu ruhande rwe akomezwe n'ijambo ry'Imana, kubera yuko nta jambo ry'Imana nta kintu na kimwe babasha kugeraho. Mu butunzi bwacu ni ijambo ry'Imana, mu mibereho yacu ni imbaraga z'Imana, mu gukora kwacu ingenzi zacu za buri munsi. Hatabaye Imana nta na kimwe twashyikaho, ariko kubera ko Imana ihari niyo mpamvu dukora ikatugiraho ingaruka nziza. Haleluya. Turashima Imana rero ko turi amahoro. Turashima yuko twese turi abakirisitu, kandi kubw'imbaraga zayo tugakomeza kwiyizera, igakomeza kutugira neza. Nayo yatanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Nta kintu wakora ngo ugereho udafite Yesu. Nta kintu wakora ngo uzageremo amahoro udafitemo uyu mwana wayo. Uyu mwana w'Imana yarakomeye, tumwizere kandi tumukunde, nawe azaduhemba kandi azaduhemba ibitwenge twakoze. Turashima Imana yuko turi amahoro muri uyu mugoroba mwiza. Nk'uko nabasezeranyije, nabasezeranyije ko turibuze kumva ijambo ry'Imana, kandi iri jambo ni ryiza, riraruhura imitima yacu. Haleluya. Kuko rero Imana yadutabaye, yadukuye mu bizira bya karande z'iwacu byose, yaratuzaho, yatugirira neza, aratwimika, aratwereka, aturebesha amaso y'imbabazi, natwe reka tumunambeho. Ni byiza ko dukora kandi tugakora Uwiteka. Ibyo dukoze byose tugakora twizeye ko Imana yacu iri mu ruhande rwacu. Turashimira Imana ko twavukiye ku ngoma y'amahoro. Iyo ngoma twavukiyeho ntabwo ari ingoma itigira amatora, ni ingoma idaterwa kudeta. Haleluya. Ni ingoma yizeye kandi ni ingoma izahoraho iteka ryose. Yafashijwe muri uyu mugoroba. Ariko iyi ngoma twizeye, iyi ngoma ntabwo ijya igira kudeta ngo abantu bayitere kudeta, ahubwo iyi ngoma ihoraho iteka ryose. Nafashe dushima Imana ku bw'iyi ngoma. Yesu ni Imana, kuko mu gihe cyanjye cya kera cyashize ntabwo nari gushobora kuba navuga ijambo ry'Imana, ariko kubera ko Uwiteka ari umukozi w'umuhanga, ari Imana ishobora byose, ariko aruhura, yarabikoze kubera ko nanjye yankojeje ikara ryaka ku munwa. Ngo ngomba kuyivugira nshize amanga. Hari byinshi yagiye ikora ku buzima bwanjye, hari byinshi yagiye ikora ku buzima bwawe, hari byinshi yakoze bitandukanye n'iby'abandi bantu, ariko imbaraga zayo nizo zabikoze. We mwana w'umuntu ntacyo washobora, we mwana w'umuntu nta kintu wakwigezaho. Hatabaye Imana twese twakwibura. Haleluya. Ariko kubera ko Imana ihari niyo mpamvu tutakwibura. Iyo tubabaye turayitabaza ikatwumva ikadutabara. Iyo tubabaye turayihamagara ikamanuka ikabana natwe. Turyamye turayihamagara ikabana natwe mu nzozi. Haleluya. Tugenda bukeye turaryama tukabyuka tukagenda tugafata inzira tukajya mu ngendo zacu, tukajya muri bizinesi zacu, ariko hatabaye Imana imwe ntabwo byakorwa. Rero ubwoko bw'Imana turi imbere yanyu ngo tubabwire ijambo ry'Uwiteka, muryumve kandi muryubahe, kubera ko yatoranije abahanuzi bayo ibashyiraho kugira ngo bavuge ijambo ryayo. Haleluya. Abahanuzi ba kera barivugaga neza cyane, tukaryumva kandi tukaryubaha. Natwe rero ubu ngubu reka tugere ikirenge mu cyawo, niturangiza tuvuge ijambo ry'Imana, tugere ikirenge mu cya Yesu Kristo. Haleluya. Turashima Imana yuko tutari ibyaremwe bya Satani, ahubwo turi ibyaremwe by'Uwiteka. Niba nawe wumva uri icyaremwe gishyashya rero, waremwe n'Imana, ukaba wumva uyikunda uyikorera, hiza amatwi yawe muri akanya gatoya, muri iminota mikeya, twifatanye tuvuge ijambo ry'Imana, kubera yuko buriya umugozi umwe w'utatu nta cyashobora kuwuca, uba ukomeye cyane. Natwe rero dufite Imana, Umwana n'Umwuka Wera, reka tuyikomezeho itubere ubuhungiro.
mu izina ryawe data turagushimiye kubera ko ugiye kudufasha tukumvira ijambo. Uri Imana yera kandi uri Imana ikiranuka, iyo uvuze biraba wategeka bigakomera. Tugusenze twizeye kubera ko uri Imana ishobora byose. Reka utuzahure nyagora ku ngoma, uturebeshe amaso y'imbabazi, udukoze ikara ryaka ku munwa. Ababyeyi ubahereze kurera neza, abadafite abana nabo abatabyara ubahereze urubyaro mu izina rya Yesu Kristo, nk'uko waruhaye Hana ukamuhereza umwana w'umuhungu. Kandi bafite amashimwe nyagora ku ngoma ko bazagubwa neza, bafite amashimwe ko bazarabagirana imbere yawe, bafite amashimwe ko bazakubona bemye, bafite amashimwe ko uzagaruka ukabasanga bakiri mu buntu bwawe. Uwiteka nyagora ku ngoma turasenze kandi dusenze twizeye ngo buri muntu wese mu mpande enye z'isi umuhereza kumvira ijambo ryawe kandi aryumva ashize amanga. Ni muri ubwo buryo dusenga nyagora ku ngoma. Reka nyagora ku ngoma rero uri hano wese ugiye kuritega amatwi iri jambo rimubere umubavu uhumura neza, rimutere kuva mu byo yari arimo atera intambwe imwe agane ku yindi, nk'uko twateye intambwe imwe ugatera 99 zo kudushaka, hangiza ukatubona ukatugirira neza nyagora ku ngoma. Ni muri ubwo buryo natwe tugusabye twizeye kuri Imana ibitanga byose, ngo manuka ubane natwe wigaragaze nk'Imana, kuko uri Imana ikomeye cyane. Turagushimiye ko uri umwami w'abami, turagushimiye ko uri umwami ukomeye cyane. Yesu Kristo w'i Nazareti, uraho bana natwe nyagora ku ngoma, dushyire ikara ryawe ku munwa tubashe kuvugira dushize amanga, mu izina ryawe nyagora ku ngoma. Amen. Haleluya. Reka dutangire dusoma ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana turi gusoma turisanga mu gitabo cya Samweli wa mbere, igice cya mbere ku murongo wa 11 turaza gusoma no 20. Iri jambo ni ryiza kandi ijambo rirakomeye cyane. Iri jambo nubasha kuryumva ukarisesengura ukaritekerezaho neza, iri jambo nawe rirakomeza, rirakurinda kuba wakwiheba, riragukura mu bwigunge, kubera yuko iri jambo rirakomeye cyane. Haleluya. Dushimiye Imana yuko ikidufitiye umwuka wo kuvuga ijambo ry'Imana. Hari benshi byananiye, hari benshi batabishoboye, ariko wowe ndagushimiye kubera yuko ugifata umwanya ukabumbura Bibiliya ugasoma ijambo ry'Imana ukaryumva kandi ukarikurikiza ukanaryubaha. Ubu rero akanya ngaka reka dusome muri icyo gitabo twumve uko umwami Yesu ashaka ko twamera kuri we mu izina rya Yesu Kristo. Samweli wa mbere igice cya mbere umurongo wa 11 kugeza kuri 20 aratubwiye ngo, ahibwa umuhigo aravuga ati, Nyagasani Nyiringabo, nureba umubabaro w'umuja wawe ukanyuka, ntunyibagirwe ukampa umwana w'umuhungu, nzamutura Uwiteka abe uwe iminsi yose yo kubaho kwe, kandi icyuma cyogosha ntikizegera kimugera ku mutwe. Kugeza kuri 20 haratubwiye ngo, igihe gisohoye Hana asama inda, bukeye abyara umwana w'umuhungu amwita Samweli ati, kuko namubyaye Uwiteka. Dusubiremo. Igihe gisohoye Hana asama inda, bukeye abyara umwana w'umuhungu amwita Samweli ati, kuko namusabye Uwiteka. Amen. Haleluya. Nuko Hana ahibwa umuhigo aravuga ati, Uwiteka numpereza umwana nzagushima, nzakora buri kimwe cyose mushime, kubera ko mpaye umwana w'umuhungu. Hana yari afite umubabaro mwinshi cyane atarabyaye. Mukeba we niwe wari ubyaye, ariko Hana we ntabwo yari abyaye. Biragoye kuba mukeba wawe yarabyaye wowe ntubyare, iteka ryose uba ufite ipfunwe. Ariko kubera gusenga ugatitiriza ukavuga uti, Mana ndagusenze kandi mfite icyo musaba, Mana nukimereza ugahiga umuhigo. Hari abantu bajya bahiga imihigo, Imana yamara gusohoza ibyo basabye iyo mihigo ntibahigure, ariko hari ubwo batahigura kubera imbaraga nkeya bagize, hari ubwo batahigura kubera ko babigizemo imbaraga nkeya, hari n'ubwo bajya kwihigura ariko bikanga kubera ibibazo by'ubuzima.
Uwiteka atinda kurakara rero aracyari ku ntebe y'imbabazi. Imihigo wahize gerageza uyihigure kubera ko yagukoreye ibyo wayisabye. Haleluya. Iri jambo ry'Imana dusanze muri Samweli wa mbere igice 11 umurongo igice cya mbere umurongo wa 11 no kuri 20 haravuze ngo nuko Hana ahiga umuhigo. Haleluya. Nukora ukabona bigenze neza cyangwa ko ukabona biranze uzahiga umuhigo uvuga uti Imana iki n'iki gikoreka nkabona kirakoretse biremeye. Uzahiga umuhigo kubera ko byashobotse byakozwe. Haleluya. Uwiteka nawe azareba agahinda kawe, azareba umubabaro wasenganye, areba amaganya wagize, narangiza avuga ati umwana wanjye arankeneye. Namara kubona ko umukeneye azahita agusubiza ibibazo byawe byose wabajije, aguhereza igisubizo kandi nawe ntuzatinde, uzahigura umuhigo wahize. Hana aravuga ati numpa umwana nzamugutura igihe cyose azaba ari mu nzu yawe kandi icyuma cyogosha ntabwo kizashyira ku mutwe we. Haleluya. Mujye muhiga imihigo kandi muhige mukomeje. Haleluya. Waba ubyaye waba utabyaye ukavuga uti Imana numpereza umwana nanjye nzakwitura. Haleluya. Ntabwo Imana ishaka ngo tuyiture iby'umurengera, ntabwo Imana ishaka ko tuyitura amamodoka mashyashya, ntabwo ishaka ko tuyitura amafaranga. Imana ikeneye umutima wawe niyo ishaka. Nusenga ukarusenga uri mu mwanya umwe, ugasenga ufite kwizera, ugasenga ufite intego, ugasenga ufite icyo werekejeho amaboko, Uwiteka nazagusubiza, azakurebesha amaso y'imbabazi, azagukura mu manaki, Uwiteka azakugirira neza, azagutabara, azakugira neza gutabara mu buryo utatekerezaga. Haleluya. Azakubabarira ibicumuro byawe byose, namara kukubabarira azagusuka umwuka wayo wera. Nimara gusuka umwuka wayo wera azavuga ati umwana wanjye hari ikintu yansabye, uyu mwana wanjye ntabwo abyara, uyu mwana wanjye ni ingumba, ariko kubera ko asenga akansenga akanyumvira, kubera ko ankorera, kubera ko yitanze, kubera ko yaguriye abantu imyenda, kubera ko yagaburiye abantu bashonje, kubera yuko buranda nagira ngo mbibutse hari abantu bavuga ngo umuntu arashonje ariko ngo reka bamusengere ngo umuzimu yitwa n'inzara. Oya, umuzimu w'inzara witwa no gusenga. Umuzimu w'inzara ntabwo witwa no gusenga. Niba umuntu ubona babaye ashonje afite inzara n'inyota kandi ubona ko akeneye ibyo kurya, uzagende umugaburire, ubuzanye agafuka k'umuceri ukamuhereza akarya. Ntabwo yavuga ati Imana urakoze ndagaburiye urangaburiye. Ntabwo yagushimira se. Mbese umuzimu w'inzara ntiwaba upfuye, idini ry'inzara riba ripfuye. Haleluya. Rero Uwiteka azakureba avuga ati umwana wanjye ko njyana kose aritanga, nanjye ngomba kumanuka nkabana nawe. Haleluya. Yamubyiruka neza atabyuka Meshaki na Abedenego bari bari mu itanura ry'umuriro, ariko ngo umwami yari yashyizemo abantu batatu, maze ngo bagiye kwenyegeza yarebye neza ngabonamo uwa kane. Ngarangiza avuga ikintu gikomeye, aravuga ati ariko uwa kane we. Haleluya. Ndafashijwe nyabo, ndafashijwe n'ukuri kw'Imana. Ariko Uwiteka we uri Imana ishoboye byose kandi urahambaye, urera urakiranuka. Ngarangije umwami arebye ngabona harimo umuntu wa kane. Baravuga ati twashizemo batatu. Arabaza aravuga ati mbese ntitwashizemo abantu batatu? Arangije baramubwira bati twashizemo abantu batatu. Arangije aravuga ati nubwo twashizemo abantu batatu ariko ngiye ndabonamo wa kane, ariko uwo wa kane ariko uwo wa kane arasa n'umwana w'intama. Haleluya. Baravuga kana Meshaki na Abedenego banze kwiyambisha ibyo kurya by'ubwami, baguma ku isezerano ari byo Hana nawe yagumyeho. Aravuga ati ndasenga, nzaguma nsenge, Uwiteka azanyibuka. Abamurebye akagisengera mu mutima, abamurebye bakavuga bati uriya noneho utureba ameze kuriya, uwo ni umugabo. Akamubwira ati iri sinzwe ryawe ryo gusinda. Hana aramubwira ati ntabwo nasinze. Haleluya. Aramubwira ati ntabwo nasinze, ahubwo hari impamvu itumye asenga gutya. Yarasenganye umubabaro, yarasenganye agahinda gakomeye, yarasenganye intege nkeya ariko afite icyo afokasinzeho. Haleluya. Yari afite icyo arimo kurebaho. Arangije arasenga ati numpereza umwana w'umuhungu nzamugutura Uwiteka we, nzamugutura icyuma cyogosha ntabwo kizagera ku mutwe we. Yarasenze aguma ku isezerano. Rero n'abasabwa Meshaki na Abedenego nabo bagumye ku isezerano, banza kwiyandisha ibyo kurya by'ibwami. Baravuga bati twebwe ntabwo tuzarya ibyo kurya by'ubwami, tuzaguma ku isezerano ry'Uwiteka. Bageze kuri point ku munota wa nyuma zo kubashyira mu muriro.
ariko umwami agiye kurabona abantu harimo n'uwa kane, ariko ngo wa kane yasaga n'umwana w'Imana. uwo wa kane yasaga n'umwana w'Imana. Haleluya. Rero ubwoko bw'Imana namwe mwizere kandi mwizere mushishikaye. Haleluya. Umutwe nahaye ijambo uravuga ngo gusenga bigira umumaro. Haleluya. Nusenga ufite intego ugasenga wizeye bizakugira umumaro, ariko nusenga nta kintu wizeye ugasenga harimo kubeshya, ugasenga harimo amanyanga, uzaba urimo wikurura umuvumo. Haleluya. Hahirwa Uwiteka azagirira neza, hahirwa Uwiteka azavuga mu izina, hahirwa Uwiteka azatabara. Abo bose nibo bahiriwe kuko bazagirwa neza n'Imana. Haleluya. Hanasengana umubabaro ariko arasubizwa. Haleluya. Hana yasenga nyuma ariko arasubizwa, aravuga ati nubwo nsenga mbabaye, nubwo umukeba wanjye ansina ku mubyimba, nubwo umugabo wanjye atabyumva, nubwo avuga ngo nasinze ihirwe, nasinze isindwe, nuzisindwe nasinze kubera ko ndimo gusenga, ariko nyagora ku ngoma, genda bizi neza kuzangirira neza kandi ukantabara. Haleluya. Gusenga byica imigambi y'incakura. Haleluya. Imigambi yawe yose incakura zikayireba